Sara Sara bayikuyemo. Igikombe gisubiye Nyamasheke, igikombe gisubira mu murenge wa Mahembe, igikombe gisubira mu ntara y'Iburengerazuba. Go la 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 la. Penalty rero zigiye gutangira, penalty bagiye guterera mu mazamu yegereye mu mujyi ugana mu mujyi. Aho rero mbona ikipe y'umurenge wa Mahembe, mbona ariyo igiye kubanza gutera penalty hano. Penalty ya mbere ikipe y'umurenge wa Mahembe wo mu karere ka Nyamasheke. Reka turebe rero penalty ya mbere y'uyu mukino. Penalty ya mbere igiye guterwa na Nije na Donata. Arieta ati muri tayari, ati twagiye, ati twagiye. Penalty ya mbere, reka turebe Dani Donata. Penalty ya mbere y'umurenge wa Mahembe yinjira mu izamu. Ikipe ya Kacyiru ijya gutera penalty yayo ya mbere nayo. Musengimana Forazia umuzamu w'ikipe y'umurenge wa Kacyiru yitegura. Ni mu gihe rero penalty ya mbere igiye guterwa na nimero 16 Nyirarukundo Claudine. Claudine asubira inyuma aratera Dani. Penalty imwe kuri imwe, penalty imwe kuri imwe. Penalty rero ya kabiri ya Mahembe. Penalty ya kabiri ya Mahembe. Françoise hanze, Françoise penalty itera hanze. Kacyiru Abanyakigali bahaguruka baserebura, Abanyakigali bahaguruka baserebura. Bivuze ko ikipe y'umurenge wa Kacyiru niramuka itsinze penalty ya kabiri irahita igenda imbere na penalty 2-1. Nimero 6 Muhimundu Laurence ugiye gutera penalty ya kabiri y'umurenge wa Kacyiru. Kacyiru ndani, Kacyiru umujyi wa Kigali mu bicu. Penalty 2-1, penalty 2-1. Akerero gutera penalty ya gatatu y'umurenge wa Mahembe wo mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba. Penalty rero igiye guterwa na nimero 7 Umumararungu Diane rwose ugaragara nk'umuntu uzi umupira nubwo yinjiye mu kibuga asimbuye. Agiye gutera penalty ya gatatu, penalty ya gatatu ya Mahembe arayitera. Dani Diane penalty yishyiramo neza.
penaliti rero ya gatatu ku ruhande rw'ikipe y'umurenge wa Kacyiru. Penaliti ya gatatu ku ruhande rw'ikipe y'umurenge wa Kacyiru. Asubira inyuma ndani. Kacyiru ikomeza kuyobora na penaliti eshatu kuri ebyiri. Penaliti eshatu kuri ebyiri. Kacyiru mu bicu. Penaliti ya kane. Penaliti rero itewe neza na Niyodusenga Solange, ariko rero ikipe y'Amahembe igiye gutera penaliti yayo ya kane muri iyi mikino. Arayitera neza ndani Uwizeyimana Clemence. Penaliti eshatu kuri eshatu, ariko ikipe y'umurenge wa Kacyiru ikaba itaratera. Penaliti eshatu kuri eshatu, ariko Kacyiru itaratera. Bivuze ko Kacyiru itsinze iyi penaliti zaba zibaye penaliti enye kuri eshatu. Nimero rero 20 w'ikipe y'umurenge wa Kacyiru. Penaliti y'umurenge wa Kacyiru. Kacyiru ndani. Kacyiru mu bicu. Penaliti enye kuri eshatu. Bivuze ko iyi penaliti ikipe y'umurenge wa Mahembe iramutse iyiwushije tayari Kacyiru yaba yegukanye igikombe. Katurebe rero penaliti ya nyuma, penaliti ya gatanu. Vuga ngo mu gihe Mahembe yayihusha Kacyiru yabibisoje, ariko no mu gihe yayitsinda Kacyiru nayo igatsinda penaliti ya gatanu yahita yegukana igikombe cy'umurenge Kagame Cup 2026. Katurebe rero penaliti arayitera ndani. Ari nako rero kapiteni w'ikipe y'umurenge wa Kacyiru Uwizeyimana Anne agiye gutera penaliti ya gatanu ishobora guhesha igikombe ikipe y'umurenge wa Kacyiru. Ese igikombe cyataha mu mujyi wa Kigali. Ubushize cyatashye mu burengerazuba mu murenge wa Mahembe mu karere ka Nyamasheke. Ese iki ngiki cyataye Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kacyiru. Uwizeyimana Anne arebana n'umuzamu Farazia. Anne arayihusha Anne. Umupira awiterera mu biganza by'umuzamu Farazia. Uwizeyimana Anne ya Abanyakigali bari bahagurutse. Abanyakigali bari bahagurutse baserebuye bavuga bati kabaye, none biranze. Penaliti ya gatandatu. Penaliti ya gatandatu igiye guterwa na Yakaragiye Jeannette kapiteni w'ikipe y'umurenge wa Mahembe.
reka turebarebana na Janvier arayitera yavuyemo ariko umusifuzi Aliette ati buretse Janvier wasohotse mbere yuko batera, ati penalty barayisubiramo, Jeannette rebana na Janvier, Jeannette poto arayusha nanone ya Nyamasheke Kacyiru penalty ya nyuma bayitsinda birangira. Jeannette rwose uteye penalty inshuro ebyiri ariko umupira kuwushyira mu izamu biranga. Niyitegeka Justine rero ugiye gutera penalty ya gatandatu y'ikipe y'umurenge wa Kacyiru, ayitsinda igikombe gitaye Kigali mu karere ka Gasabo. Amakipe yombi muri eshanu za mbere yawushije penalty imwe, ya gatandatu nayo umurenge wa Mahembe yawurushije penalty yayushije mama we. Niyitegeka Justine penalty ayitera mu maboko y'umuzamu Farazi ya mama mia. Penalty ya karindwi, penalty ya karindwi y'umurenge wa Mahembe. Reka turebe, itanga amahirwe abiri kuri umurenge wa Kacyiru ariko umurenge wa Kacyiru wirangaraho. Penalty ya karindwi bamwita Uwimana Grace ndani, Grace ayishyiramo, Grace ayiterekamo ndani. Penalty ya karindwi y'ikipe y'umurenge wa Kacyiru igiye guterwa na Nyiramanzi Sara, ayusha igikombe gisubira i Nyamasheke, arayusha igikombe gisubira i Nyamasheke. Sara bayikuyemo, igikombe gisubira i Nyamasheke, igikombe gisubira mu murenge wa Mahembe, igikombe gisubira mu ntara y'Iburengerazuba. Congratulations Nyamasheke, congratulations Western Province, congratulations Mahembe. Oh la. Umukino rero wahuzaga ikipe y'umurenge wa Kacyiru ndetse n'ikipe y'umurenge wa Mahembe, ikaba urangiye ikipe y'umurenge wa Mahembe mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba yongeye kwegukana igikombe n'ubundi yari yegukanye umwaka ushize, itsinze kuri penalty eshanu kuri enye. Kacyiru yabonye amahirwe agera kuri abiri yo kuba yakwegukana intsinzi kuko Mahembe yawushije penalty inshuro ebyiri, ariko ikipe y'umurenge wa Kacyiru inanirwa mu by'ukuri, inanirwa gutsinda penalty ngo itware igikombe.
ngayo nguko rero igikombe kikaba gisubiye mu ntara y'Iburengerazuba, igikombe rwose cyongera kwanga ikipe y'umujyi wa Kigali, igikombe cyongera kwanga ikipe yo mu mujyi wa Kigali. Abantu b'inyamasheke mbabone kuri comment. Abantu b'inyamasheke mbabone ndamubona ati Nzayisenga Kevin ati Kacyiru goal, Kacyiru biranze. Ariko kandi Aaron Cyangwe ati Nyamasheke oye, Nyamasheke oye, Nyamasheke oye. Igikombe rero gisubira mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Mahembe. Ngayo nguko rero wari umukino wa nyuma w'umurenge Kagame Cup 2026 mu cyiciro cy'abagore mu mupira w'amaguru.